Bavandimwe TV, murisanga hano, urukundo ruturanga, duzwa n'ukuri. Bavandimwe TV, ni urumuri rwacu, twese turi hamwe, tumeze nk'umuryango. Muraho neza abakunzi ba Bavandimwe TV, murakaza neza ku isomo ryacu ry'uyu munsi ry'Ikigande. Uyu munsi tugiye kongera kwiga isomo rya kabiri. Iri somo ry'uyu munsi ni isomo ritangizwa n'inyuguti ya O nk'uko twaritangiye. Niba rero uri mushya kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV, kanda kuri subscribe kugira ngo nyine ujye ubona amasomo yacu mashya. Amazina ni yayandi, njye mubana cyangwa tugiye kubana banyita Deo MC, akaba ari njyewe tugiye kubana nk'uko dusanzwe tubana. Reka rero dutangire. Nzi ko urangije gukanda kuri subscribe, ndetse ukaba ugiye no gusharinga ino video, ukaba unarayikinze. Reka dukomeze rero. Ubwashize muzi amagambo twize, ubu rero reka dutangirire kuri iri. Ijambo rya mbere uyu munsi tugiye gutangiza riravuga ngo omwana, omwana, omwana. Umwana bisobanura umwana mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Umwana bisobanura umwana mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Urugero nko omwana oyo mulungi, omwana oyo mulungi, omwana oyo mulungi, bisobanura ngo uwo mwana ni mwiza. Omwana oyo mulungi bisobanura ngo uwo mwana ni mwiza. Number two, omusajja, omusajja, omusajja bisobanura ngo umugabo mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Omusajja bisobanura ngo umugabo. Urugero nko kuvuga ngo omusajja oyo akola emirimu gye bulungi, omusajja oyo akola emirimu gye bulungi, bisobanura mu Kinyarwanda ngo uwo mugabo akora imirimo ye neza, cyangwa se akora akazi ke neza. Number three cyangwa se namba ya gatatu, baravuze, iri namba gatatu iravuga ngo omukyala, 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 omukyala bisobanura mu Kinyarwanda ngo umugore, bisobanura mu Kinyarwanda ngo umugore. Urugero wavuga ngo omukyala oyo wa kisa, omukyala oyo wa kisa, bishatse kuvuga ngo mu Kinyarwanda ngo uwo mugore afite ubuntu, uwo mugore afite ubuntu. Omukyala oyo wa kisa, omukyala oyo wa kisa. Nomero 4 iravuga ngo omuti, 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 mu Kinyarwanda bivuze ngo igiti, igiti. Urugero wavuga ngo omuti guno munene, omuti guno munene, bisobanura mu Kinyarwanda ngo iki giti ni kinini. Omuti guno munene, iki giti ni kinini. Nomero 5, mwibuke turi kwiga inyuguti, amagambo atangizwa n'inyuguti ya O mu rurimi rw'Ikigande. Tugeze kuri nomero 5. Utagenda udakoze subscribe nimba rino somo rikuryoheye, cyangwa usharinge ku nshuti zawe, ndetse unatange comment. Omuga, nomero 5 iravuga ngo omuga, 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 bisobanura ngo umugezi, umugezi, omuga. Urugero ushatse kuvuga uburyo burambuye ukavuga ngo omuga guno gulimu amazzi mangi, omuga guno. Gurimu amazzi mangi. Bisobanura ngo uyu mugezi ufite amazi menshi. Omugga guno gulimu amazzi mangi. Uyu mugezi ufite amazi menshi. Nomero 6 twihuse iravuga ngo omulimu. Omulimu. Omulimu bisobanuye ngo akazi. Urugero, nina omulimo munene. Nina omulimo munene bisobanura ngo mfite umurimo mugari. Mfite umurimo mugari. Nina omulimu munene. Mfite umurimo mugari. Cyangwa se nina emirimu mingi. Nina emirimu mingi. Mfite akazi kenshi. Emirimu, omulimu, byose. Nina emirimu mingi. Nina omulimo munene. Mfite umurimo mugari. Okay, twihuse nomero 7 iravuze ngo omukwano. Omukwano. Omukwano bisobanuye ngo urukundo cyangwa se ubushuti. Urukundo cyangwa ubushuti. Omukwano mulungi. Omukwano mulungi. Urwo ni urugero, ati urukundo ni rwiza. Omukwano mulungi. Urukundo ni rwiza. Nomero 8, nomero 8 iravuze ngo omuzannyo. Omuzannyo. Omuzannyo bisobanura ngo umukino. Umukino runaka. Umukino. Omuzannyo. Umukino. Urugero, abaana bazannya omuzannyo. Abaana bazannya omuzannyo bisobanura ngo abana bari gukina umukino. Abana bazannya omuzannyo. Twihuse nomero 9, tugere kuri nomero 9 ariyo ya nyuma, iravuze ngo omwoyo. Omwoyo. Omwoyo bisobanuye ngo umwuka cyangwa se umutima. Omwoyo, umutima. Hari igihe dushaka kubivuga natwe ngo bigire tukavuga ngo umutima, ariko mu rurimi rw'Ikigande umutima uba mwoyo. Umwoyo. Omwoyo. Urugero wavuga ngo omwoyo mulungi guleeta emirembe. Omwoyo omulungi guleeta emirembe. Bisobanuye ngo umutima mwiza uzana amahoro. Yes, umutima mwiza uzana amahoro. Ngayo amagambo 9 atangizwa n'inyuguti ya O. Andika muri comment ijambo wakunze kurusha ayandi niba iri somo ryagufashije, kandi like, unakore subscribe, ndetse usangize n'abandi inshuti zawe rwose kugira ngo amasomo bose abagereho, ndetse iyi channel imenyekane ahantu hose. Murakoze cyane rero kubana natwe aha ngaha kuri iyi channel yacu y'Abavandimwe TV, kandi abantu bashyashya turabakunda cyane, abantu mwiyongera ku muryango wacu. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Rero Imana ikomeze kubarinda kandi ikomeze kubana namwe. Reka tuzahurire mu isomo ry'ubutaha. Ciao ciao.